mugabo wanyu mwese Have me to chaba. Now, sorry, I'm not sure. Aya na amajwi nakamere. Nari nsanzwe nge ngaragara neza kuri rubanda. Nk'umuntu w'icyamamare. None rero abagore babiri mwana n'uwa ruziko mfite abagore babiri banganuka. Nta numwe nyeneye mwese mugende. Mereza amarete yanjye. Umereza n'amafaranga naguhaye. Naguhaye n'amafaranga wawe uyasubiza hano. Ubwo rero muri kutujijisha. Uyu mugabo mukuru agiye kujyana n'umugabo n'umugore muto. Mwe murajijisha, mwe murajijisha. Kuko wamuzanye n'ubundi ngo harimwe murajijisha. Mereza hano amasafuriya yanjye. Check. Uri kunyumva? Yes, ahangaha dutambutse twe turi mu kazi turimo kwerekera ariko turimo kumva induru ndagira ngo cameraman amfashe ashaka uburyo atunga ariko situzi ndebere ibyo bintu ko abantu bari abagore kamera twagiye tukinjije abakecuru barimo gupfikira ko mbona ari abadamu bakuze sinzi ndabona usangira kongera ku mugabo I'm going to go to the house.
kanetesha naza kanetesha naza gere naza kanetesha biragenda gute mwemeretse twumvikana ngo numva ngo muri makeya umugabo wanya batunze muri babiri adutunze turi abagore babiri uwabanje mu rugo n'uwe ni nje wabanje none icyo urimo gupfa n'uyu nguye mugenzi nako mushaka njewe niyo ndyamenye n'umugabo wanje twese tubyamanye ku gitanda kimwe arambangamira kubera iki yaje kunchaka akakunzaniraho nuko tatangaga kya neza ubwo niba narayitangaga murekazi Nago yatangaga keya neza Nago yatangaga keya neza ibaze nawe yaramfashe mbona ngiye kubona mbona tukajya turara kuburira bumwe sibyo ubwo rero no kuva ntanga keya wowe ntayo utanga umugabo wanyu kuri telefone yavuze ngo asangara amatiku y'abagore murekaze ndacyari umugabazi murekaze abisobanura hanga ni murekaze ariko ndavuze ngo nago ngira kwinjira amahanga nanjye turi bubirebe nikimenye ibaze Kwa nubundi mwana kubizi, mwamuri kupibichi. Sumu kaba wanyu subitera. Sumu kaba wanyu bitera, hajie mwuri. Usanguzi neza kwa babani. Sanguzi neza kwa babani. Lero kumichi ni wabari kwa. Nana sayo mwaza mkodeshu, nizindi ni undaka mkodeshu. Mwuzi. Sio abatera nyisha wabana mwuzi. Mwuzi tuba ana mwuzi. No, nese mwamuri mwuzi. Sindu mwugore wa mwugabu wanje. Mwundabizi. Nawe. Nanje ni mwugabu wanje. Mwure kazi. Nane kuchufatu mwanzuro. Kudufasha umwanzuro wo gusohora ibintu umugabo wanya da. Si mushaka arambangamira ndyamanye n'umugabo wanje. Kandi mubana. Nabyo subiza mu nzu murekajya mu nzu. Nabyo subiza mu. Nabyo subiza. Murabana ariko. Nabyo subiza mu. None se ubwo biragenda bite? Mu mureko umugabazi. Biragenda bite? Mwese ni umugabo wanyu. Ubundi se ugiye kumuhamagara? Reka muhamagare. Umugabo wanyu. Reka muhamagare. Okay. Yo parire twumve. Nibyamenye n'umugabo wanje reba reba bayankoreye umwe reba ukunda bamaye fresh urasute wowe iyo utabyemera sewe meka muzana Hawe meka muzi. Bukuna ba mayefresheri. Nyine tuza mu bane kuko bane. Muri abantu bakuze. Abantu babacheshe mu Rwanda. Turi abacheshe ko dufatanyije umugabo nambare se. Nyine nabisubiza mu nzu. Kuma mu nzu kimwe. Nabyo. Baba wanjye aje. Nabishira mu nzu. Nabishira. Mama waretse akaba bishyize mu. Ababishyize mu nzu. Uko umugabo wanjye aje. Apa mwese murabana. Abagore bitije ni umugabo wanyu mwese abateranyije abazana mu nzu imwe muba muri mu biki uzi ko muri abasazi urayivaho urayivaho ya umugabo wanyu mwese muba muri gufite buri munsi ntaye nka rero ntugira aho ujya mwese iyo nzu ni iyanyu ntugira aho mujya ntaho najya ntimugira aho mujya kuko umugabo wanjye aje abandi ba mwese pa kuko umugabo wanjye aje reka ukumva ntubaze gutora ibaze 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 nkawubazi ibi bintu babivuganye nasa nakora iki ko buri munsi turi kwatubafasha tubakiza ko banananiranywe kandi bose baba bana mu nzu imwe wakora iki nse hano ni abandi baturanye bahari ku buryo baza bakareba iki barananiwe kuko barabizi ko babana mu nzu rero ntabwo bakorwa basakuje barananiwe kandi bose barabana mu nzu ibyo bintu urabona turi gutuma umuco kuba uri nk'umugabo umwe ugatunga abagore babiri mu nzu urumva atari ikibazo cyane yuko abagore bagiye ibintu byo gufuhirana ndetse n'amashyari nese ko yemeye kubazana mu nzu imwe uyu akabyemera kubera iki wemeka kuzana
hundi mu kuki wewe meka kuzanya yaje ambira ngo ni mushikiwe nako nari skara umugore nyuma nza kureba nsanga nyine naye abaye umugore mugenzi wa mwari mubayeho gute muri ubu buzima mbere y'ukusora ibintu bye hanze uyu mugore iyo ndiyo ndyamanye n'umugabo njye arambangamira kubangamira gute mugirira mbese nari mwimba numva mushaka kubangamira gute nago mukunda habe na se mukunda yaje ngo ni mushikiwe azaza ngo ni mushikiwe ndabyihangane cyo dukansanga yabaye umugore none se abagabo bacu bimisi nambabarire nasa bashikiye ba mu muryango nta ubwo ngubwo niba ari uza tubane atuza tubane mada nimba uza tuza aho kugira ngo mbane nawe gutya afazaru yinjiramo ajyanye isoke ke kumugabaze cyangwa njyane n'umugabo wanjye nawe isigaremo ke kumugabaze adukiranure ngubwo ubwo arayibasiga amagiye nose mwese ko bayibanamo tubize arakora iki Best one of them, Mamma Gare, None sora kora iki? Nimba rufite urufunguzo wasanga atanagukunda ari mpamvu yazanye. Umugabo wanje niwe ugiye kuvuga ijambo rya mbere n'irya nyuma. Ahubwo wowe icyo umugabo yemeza nicyo turaza kugendera. Umugabo wanje ari bwemeze ndafata icyo. Icyo umugabo yemeza nicyo turagenda. Nange ndabyemera nta kibazo.
Eh, na bifuge rwose. Ahubwo wowe. Ngo mugaba, mugabanye rusaku nakapfa ariko. Mwe muretse, buretse twumve uyu mugabo. Ego tubwire. Ukuntu ibintu bimeze ro sheri. Wi. Ndakumva. Ibi bintu n'umuntu mukuru ntago nenze ko wagafasha ibintu nkibuka bitanga. Ndagukunda genda gufura mugabo. Buretse kumfa niko kunyanyagiza ibintu. Ndabisubiza munza ari kuravuga ijambo nchaka kumva. Kwanza umbonye banza umbangwe nesha umutware. Banza Kara Sundi mugana go yabaroze kubaroga gusa ndebera nyine nabantu bangana gutse bagore babo icyifuzo cya Sundi we niki icyifuzo cyanye no kubana n'umugabo wanje wancatse wowe cyawe niki nge ni gupfa kwanje nge ni nge wowe uzapfumambe nange nguhambe ni wowe shaka ubuzima bwanje ubuzira herezo Nese bundi nimwagega mwese ari mutagiye. Kurya tandukanya kurya nibyo dusangira. Nako mwitaho sina ibyo musangira? Ndabizu nyitaho umugabo tandukanye kurya niki? Hari byo kurya byo munda, hari n'urukundo namuhebeye nka urwo aruvuze ngo hari ibindi bintu musangira nibi. Musangira arabizi nyine byo mu byabagabo umugabo duha twese ariko ibyo sinshaka kubisangira nawe. Sina kugega ibintu ukora bize nyama. Oya na majwi nago kameriri. Nago na kameriri. Urabizi mwanaje. Oya reba hariya naye na. Taza kukira kuri public ibi bintu. Na kameriri. Ndabizi wabona ibi bintu nago ushaka kubigira hanze. Nabyiteye gute? Niwe tumabona niwe abyiteye. Nta bintu baba bandagasa hano hanze. Twagira ngo nabasaze. Abo basanzwe usobana mu. Nta sibundi baba bari mu bicyo ngo nabasaze. Yego ko mana yanjye. Ako bundi ngo shatse abasaze. Ya nawe cyangwa itema kujyana nange ibintu nibibi. Ntebera. Twagira ngo nabasaze. Ariko reka bikemure. Bikemure ko no mugabo. Ora shaka umugabo nawe ashaka umugabo. Yego. Busubunda. Bose baragushaka bose. Icyandatisha. Bose baragushaka. Bose baragushaka. Ngumujyana mu kabari ngo mwasigara hano mu rugo. Oya buretse nibari zene umugabo nyine kibazo kimwe. Ko mbono ukiri muto ni gutubana n'abacecuru mbono ukiri muto. Shanje abagore umenye baranandoza. Zina gy'Imana umenye baranandoza. Nuka kabigase ko nateza. Ngo nabo baroze ko bamurwanira ubundi batamurwana ba umwe yacaka kanigenda. Bize ngo umugabo ni ushaka kuba yarabaroze. Kandi reba kunwe mabaguru ku muhanda wose urugo rwose barumaze. Hagurana rogo. Jya bagore reka mabwiza ukuri. Abagore bose mabwiza ukuri. Njye urabona ndi umwana muto kandi n'icyamamara hano hose njye baranze. Urumva? Njye n'ubwo mwarwanye. Asa genda gati. Genda gati. Genda gati manu. Nose ubundi byose so biteye uko bijya hanze. Ntabwo wari usanzwe ushora amafaranga ukamera neza. Uyu nguyu uko yarimo atubwira ngo ufata neza uriya ariko noneho uyu nguyu ngo ntabwo umufata neza. Nkicecekera nkitonda nkicecekera nkabagasanditurije ariko iyi karashika y'umugore reba uburyo ibintu mwikongera gucyocyora asa nawe gabanya amagambo hano none se wowe muri makeya ushobora kuba warabangamiye gute mugenzi wawe muri uburyo mubanye mu nzu imwe kandi muri kumwe n'undi mugabo iki kibazo kibaye n'ubwa mbere hari kibaye twubundi twacyocyoraga bisanzwe nk'uko wabyara umwana mukavugara musukishe na gusukishe nibyo cyane abandi bantu barimo kubivuga ngara gusukisha abana dusa urabona dusa se bivuze nka mwitaho kukure mwitaho kubunde nariyakiriye uriya nago yagakwiye ntawe kugira gusakuza muri ariturije nta guteza hamahane mureke twumve ikibazo wenda cy'umugabo wanyu ibinanirana turaza kwitabaza ubuyobozi sibyo bose urabyumva gute wowe numva ibiki se ibyaba bagore bawe bose baragushaka baranshaka saba bagore ubundi njye bano bagore tumaranye igihe kinini tubana urumva ibintu byo kurwana rero
nani be no mu kazi bakamamagara cyese sinzi ikintu byaje bari batubwiye ngo ukorera hano hafi numva bamwe mu baturanye banyu barimo kuva ngo ukorera hano hafi ko biri kose naza cyese kubankorera hafi byavuze kumamagara nkaza mu matiku nka nese ubize imbaraga zose zikureye kumbona aba bamama nabo bakuze gukuruta aba mu kintu cyaduhuje nge kintu cyaduhuje ari umuturage uvuze arango byari uburyohe nibyo koko mva nawe ibintu urimo uravanga ubura gukemura ikibazo babona abantu bashungereye hano ibintu bimeze nabi bagore babiri bari kurwana ukazana ubugiyo byari ubugiyo none ubugiyo bubihe nyine cyabaye ubugiyo nase ubu ubona ko byabaye ubugiyo umugore mukuru yahagaye undi nawe yahagaye uruvu kandi babasa uyu niwe mugore mukuru undi uyu niwe mugore mukuru umugore mugore uyu niwe washe wanje ubundi wanyama aravuze ngo ndishere gose icyaje tangiye amugani arabivuze niwe she arabivuze mukuru sheruvuze ngo iki nyiraba bose nabagore bose abose nabagore banje bundi bose ndabahayanga nabambika ndabahayanga nabambika nabiza amikoro y'ikigari sinabwo yavuze ko atajyanwa muri salon nk'ukwenda umugore mukuru ajyanwa atajya umusatsi winganishije gucyo udasukwa mwana aha wajyureba kure nk'umusaza ubu uyu musazi wige uyu musatsi wigeje kure n'ese ikanzu ni birere yambaye ibi ni birere yambaye n'ese inzu inzu babagamo nago yishyurwa ntabwo yishyurwa ino nzu yabaha harakorwa icyubu hagati twese nyine murajya hagati n'umugabo wacu umugore mukuru ndiwe umugore mukuru we urumva buretse ndakwemeza mukanya sawa n'umugore namukubita nago ndwana nawe reka sinarwana abigeze ndanarambe mureka kunsa kure abigeze mureka no kunsa none umwanzu umunsi umuntu umwanzu ufatira umwanzuro nk'umukuru w'umuryango umwanzuro niwe umushaka ubu se nkawe bere kujya uteze rwasirango nago bakwitaho uyu giye kuvuga ngo nago bakwitaho gateza rwasirango yikwasa kwasugahuruza abantu ubushingiye kuki ushingiye kuki kivuga ko batakwita impamvu se nabivuze mugabo mwe kwa uyu mugore yaherekare n'abaturanyi babyumvisha anyendereza anyendereza ibyo nibyo washingiye arangije ikimamu nabishingiye yaje andataho ngo ama menshi ngo ama menshi ngo umundi ngo rebe ukusuku ngo rebe iherena nambaye we ngo rebe ashanete nambaye we ngo rebe imisatsi andatira ari nkawe umuntu akubwiye gutyo wavuga ngo paka abanyamakuru baranga gace wumve kugira ngo ibintu biserere uno munsi mu kugira ngo nsange ibintu byose mwana zihanze mwe musanzwe ariko mufitanye amakimbirane nge mukabimisha kuko nge nkubwira amakimbirane nge yewe nkubwize kuri mugabo wanjye uyu mugore sinaryama nawe ngo numve ntuje ahari buri munsi narabikubwiye wanga kumwirukana cyangwa ushakira twari twaryamana nabaryamye nawe twaryamana ukumva ufite urwikekwe yuko mbandufite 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 nase nago ngira santime uko bari kubumviriza se ari kunyumva nago mbishaka tuba turi kuvuga se bicye oya nago mbishaka nago mbishaka mwirukane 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 ababumviriza muri mukuru iyo muri nawe rero sinzi byawe mwirukane cyangwa nyirukane ibintu ni bibiri iyo muryamye bari cyangwa giye wengende iyo muryamye bari kubumviriza iyo muryamye bari kubumviriza sawa icyifuzo cyawe ushaka ni iki umugomane cyangwa unyirukane ibintu ni bibiri wowe nawe wowe ni ikihe njyewe kubana nawe ntacyo byari bintwaye yo nta na kimwe pe ahubwo ariko uyu nguyu washaka no kubaka nta kibazo pe washaka kubaka pe rwose oke none ureka nkwe ukuntu mbikemura ni amatiku yanyu mwese nshaka ubundi wabakuye twahuriye ahantu nyine asibye Kigali n'ubizi aba bagore kuko babacecuru ubu n'abana bafite cyangwa abandi bagabo bashobora kuba barata ngo abagore abagore bakuze babacecuru bakuze oya nyine ari akantu nazemo ngo babacecuru bakuze noneho umwanzuro wanjye reka njye nguhe induru zirangire hano yaba wowe yaba wowe mwese mutoke ya urakoze cyane ngo na wa mugabo ntacyo wowe cyambere cyo twabanye uri mukuru kandi waranabyemeye nanjye ndabyemera nemera kwihanganira nawe nawe urabizi twabanye uzi ko impamvu yisemo kubasohora bose nuko mwabanye ari bakuru njyewe bitewe n'ukuntu mbona barimo barateza rwasa babaneje namwe babaneje ibintu byari bizwi
aya na majwi nakamere narisanzwe nge ngaragara neza kuri rubanda nk'umuntu w'icyamamare none ari abagore babiri mwana n'uwa ruziko mfite abagore babiri banganuko nta numwe nyeneye mwese mugende mereza marete yange umereza n'amafaranga naguhaye naguhaye n'amafaranga wawe uyasubiza hano mugore mukuru mu rugo twese turagiye ntabuzanafure n'umugabo wanjye tuzongera amafaranga naguhaye urayibuka uzayama ngo ngukira n'ubundi wasanga abanyanye baraguteka imitwe bari kumujijisha uyu nguye uyu bari ku wasanga abagore n'ubundi bajyanye kwamba nubajyanye ngo arishimye wowe bari ku bantu warusanzwe ba abantu narisanzwe mbazi uriya mugabo akunda uriya cyane akunda akunda uriya mukuru umugore mukuru uyu mutoya we bakamurisha ishare kandi umutoya akunda umugabo we cyane ubwo rero muri kutujijisha uyu mugabo mukuru agiye kujyana n'umugabo n'umugore muto mwe murajijisha kuko wamuzanye n'ubundi ngo harimwe murajijisha yesa muganye buriya twamenye ibintu dukeya ibindi babisigiye ibindi birasigara murabijijisha Nabira, I'm going to go to the house. None rangiye nkuko ari umugabo wabo kandi nkuko agiye kuha amafaranga yo kode. Oya. Ndo amafaranga gushaka. Wenda. Ndo amafaranga ari ko. Fatamuyo wa mama. Fatamuyo wa mama. Wara yagumanye duha amafaranga gushaka inzu. Abahe? Aduha amafaranga kujya gushaka inzu yo kubamo. Ase boss uzukura mutsukubisa umuntu bana gufunga wowe. Nose mwagiye n'ibyo bikamera byanyu. Duha amafaranga cyangwa nje kuzana ubuyobozi. Bukwere kukuntu unyirukana utama amafaranga yo gushaka inzu. Turajya kurara hanze. Ngwizo kuri mana. Ngwizo kuri. Nje narwasa kwasa. Wowe tumenyana. Wambwiye ko ufite akabari. Tubana kuya ku mafaranga yawe. Ni gute? Amafaranga unyaka amafaranga. Kuguze. Ndagacya nawe. Yo. Now we're doing the guts. Yeah, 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 we're turagenda tujye kwibana mereze yaduhereze nta kibazo urumva igihumbi nta kibazo none se inzu yababawe nako uzicura n'ukwezi kwa kabiri bajye nyabyondo toka ariko wavuye aho aya se kari make bajye nyabyondo nyabyondo si inzu y'igihumbi bayi umva mama umva ibi nafata amafaranga ye reka duhamagara ubuyobozi make ntabwo tuyemera rwose nisubo arabasora gutya erega nubwo twapfuye umugabo ariko nakugira inama gore katugira inama papa bwana kwanza nana yumva hari nakugira inama kigabo tujye gushaka abayobozi wowe genda
ngo fa amafaranga y'inzu mushaka genda amafaranga y'inzu ndayaba genda ne subwo biraza kuranya genda wowe genda ntabwo makeneye soka mu genda soka mu birarangira gutenya genda ndabyikemure ubundi n'umwe ndawabatumiye ugenda ti ndabona yuko urabona muri ubu buzima hari benshi bakunda kuvuga ngo ibi ntabwo bishoboka hari benshi bakunda kuvuga ati ibi byose urimo kubona ni filme cyangwa se ni ibintu biba byakinwe gusa isi turimo isigaye igoye kandi isi turimo isigaye ibangamiye buri muntu ku giti cye bitewe n'ubuzima nyuramo bwa buri munsi nibwo twe turi mu kazi turimo gutambuka ngira ngo kameramana ashyireho kamera n'abandi bantu barimo kuza ari benshi cyane twumva induru tugiye kureba dusanga ni abagore barimo gutongana barimo gupfa umugabo urabona ko bitari byoroshye gusa natwe reka tugerageze dukureho kamera nubwo twe twagerageje kumubeshya tumubwira ko kamera itariho dukurikirane turebe uko ibintu byifashe biraza kurangira gute ni MCCT uyu ni Umutako TV.